Nuwangu inchuti. Inchuti nyanchuti ni inchuti ishobora kugufasha ntigende yigamba runaka na aho kugira ngo rero uzamfashe ugende usakuzubwira abantu ngo burya ngo fisi bira yaje yambaye ibirenge ziriya nkweto yambaye iyo ntagari inchuti noneho babandi ufata nk'inchuti nibo baza kukubwira ibyo umwe wafataga nk'inchuti yawe yakuvuzeho. Okay, inchuti wakagize nk'inchuti yawe niyo nchuti gufasha ntibivuge irarucika rumira. I got you. Amaji umaze imisi uvuga ko wigiriye mu nkoko. Now. Ntago ndi mu nkoko sindi gisindi nagasenda baboyi. Abo bo babanze banasubiza yo merwe yabo nabo mwisaho. Ntago nagasenda baboyi. Nta nubwo ndi no senja mu nkoko gute. Ntugiye kujya kosora imvugo. Abo bantu nyine babaho. Sibyo? Abandi bati ni depression. Yo kujya mu kazi ni depression nyabacyo. Baravuze ngo je depression arabi. Ne narababonye mwana bajya bikoreshwa ubuntu bwo ngo bwo live cyangwa bwo live ubuntu ngo bwo space bavuga amaje. Amaje yabaye ciro ry'imigani ku rwego runganiye. Ngira ngo uduhurize ibi bintu ko ari bibiri. Inkoko y'inzungu ni nko kwenyarwanda kwisoko je ariko narabisobanuye mana ni ukuvuga ngo ibi bintu byose turimo mumenye ko hari ikintu cyitwa karite na kantite ndiraje kusobanura nyine ariko uri kwihuta eh ni ukuvuga ngo inkoko y'inyarwanda kwisoko ihenze kurusha inzungu kandi ikizungu nicyo kinini ibyo ntabyuzi kuri kwiruka ndagira ngo ibi bintu ubiduhurize nicyo zanyemeje kubaza n'icyo nyine cha showbiz. Okay, reka mbihuze neza neza. Yego, turaza kubihuza n'ama views. Ushobora kugira views miliyoni indirimbo yawe tukayibyina umunsi umwe cyangwa ibiri ariko ukajya kumva indirimbo ya kera n'ubu ngubu ngo kandi dore umwakura ashize kandi uwundi uratashye urarira ku isi wahage nyabarongo ibitenge ni ukuvuga ngo hari ikintu cyitwa karite na kantite. Kantite yego, rero hari ibintu njya mbona hano nkabona ni tureke n'iby'inkoko by'inkoko zo muri busheri ni igi yego iryiri nyarwanda ni iryiri podezi ntago bigura kimwe ariko iryiri podezi hari imbaraga zakoreshejwe kugira ngo ribe rinini zibaze n'ibiryo byinshi n'imiti bazitera inshi ariko inyarwanda irabyuka ikagenda yitorera utuntu akajeri yabona akantu ni ukuvuga ngo n'uburyohe icyanga ntago ari kimwe n'umuziki ni uko rero bimeze. Amaji ibintu birimo biragenda sibyo bijya mu ngiro wagiye uririmba since day one kuva wajya muri mu muziki. Ndatanga urugero reba nyabarongo se irimo message nini sibyo abarokore message nini abarokore nayo iririmbye ryari kera cyane nkabarabura nti abarokore biyorobeka ku mana nibagushuka muri iyi minsi saga zihari n'izabashya sizo abarokore cyane. Uruhinja kaze neza ku isi y'abagome ku isi y'abagambanyi ku isi y'abajyambazi ku isi y'abaruzi mu ndiri y'abambuzi abantu ntago bari kuvuga ibintu muri showbiz. Yego, aho niho abara bayi muhanuzi ama ntago ndi umuhanuzi uzambabarira naririmbye iyo zo bita ibitenge mbabwira ukuntu hazabaho ibintu by'amadivorce uri kubibona nyabwo rizo zugaje aho mukibona ni mugifate uri kubibona aho urumva jewe abasore twarakenye ngo turatanga care umuntu ari kugura phone nkaho yaguze ikibanza ngo ayiguriye umukopine we ngo muri birthday simba bujije iby'umuswa bizaribwe urumva ibyo byose bande abantu yego
nuburi kora ke turaba nange ngiye kuvuga ko rero umuntu eh nga tujye ko bavuga ko amafaranga kemuri ibintu akabarema ari ya rema ratera ibibazo ku amafaranga kemuri ibintu by'ibibazo ariko amafaranga nayo ni ikibazo nayo bwatera ibibazo kandi atera nibibazo yego nicyo nababwira dukuye kwigiramo ikimo ibyo bintu niba icyaga kemuri ikibazo cyo cyateye ikibazo kunchanze mwana buretse nyiraba gabwira ikibazo yes mbahaye ikaze kuri Infinity Omega Media nako eh amaji kuri Infinity ubundi ubu niho bigiye kujya bibera umva mana we abantu barahari baze ba man eh baze muze amaji the black naje noneho ariko subu ntago ubu bibona outfit see the outfit mbabarira uyu munsi see the outfit urambona see the outfit urusa ntago ubona ko hari itandukaniro ryajemo bambonye muri bote barasara omega omega ba rokris oya tujye twemera ariko omega omega no kuvuga ngo rero ubu ngubu agahuruka huye n'umunyutsi kuri omega eh none ibihere bihura n'umushimyi noneho namagambo ahura n'umunyamunwa ubu twagiye ngaho mbwira anzika yasirongiye kubasuhuza mwebwe mwakanze subscribe kuri YouTube channel mbahaye ikaze ari nako mpa ikaze bagana amani waramutse neza mwaramutse umeze neza meze neza ndashima imana nta kibazo amani nyuma yaho agiye far away ya kijeri kumugeraho ama meze neza nge meze neza ntarebe urasa neza cyane urakoze muhambaye neza cyane kabisa urakoze fisi we nizere ko nabadukurikiye nabo barimo arabona kamani ari muri New York asa neza cyane kabisa oya njewe nta kibazo ariko buramba nifitiye ubundi barakubwira ngo iyo uriho uhumeka nta kibazo ufitanye n'abantu witurije yego nta kibazo kindi cyagakwiye kuza wisengera rurema amana sana amafaranga kabisa aya hi amafaranga fisi amana sana amafaranga kabisa okay ariko ngo ijambo rirarema wabona unyaturiyeho amafaranga ya nyuma yagiye kinini ndaganya n'umuvandimwe amani amaji the black yagiye kinini na amani mukunda muri benshi mutari bake haba mu miziki haba no mu biganiro acisha kuri YouTube nkibi tugiye gukora ndabizi ko ikiganiro njye kugira na amani muri bugikunde mutari bake kuko kirimo ubwenge yes natangira ngewe nta guciye mu ijambo nsuhuza aba diaspora abaherereye mu ngaho bagereho ndanye ndahita mbavaho ndashimira wowe udukurikira utari mu Rwanda uri ikota masimbi mu bihugu bijye bitandukanye haba Japan haba China haba awuri hose udukurikira umvura urimo rw'ikinyarwanda ndagushimira ngo bikwiye ku mutima na mana we yifuje kugira icyo ababwira sinzi niba arabumesho ninge nawe mu diaspora tuziranye oya aba diaspora benshi turaziranye bamwe na bamwe tuganira harabo bita abagaburira nkoko na Mike twagiye twitana harimo abo bita ba Vanny Boy bababyinnyi babigize umwuga muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika abari za Michigan abari ku isi hose muri rusange no mu birwa bya Fiji no mu birwa fa kwa gusomba urimo rusange yego niyo waba utarwumva hari igihe umunyarwanda gusobanurira icyo umuntu ari kuvuga yego wese ahuri umve ko tugushimiye tubikuye ku mutima kandi nizere ko turi butane ku musozo w'iki kiganiro ngiye kugera na mani kuko ni ikiganiro ugomba kwigiramo ibintu byinshi yego mani ndabizi ko mwamukunze ku bitekerezo byiye guhera ku ndirimbo zose yakoze zirimo nabyita gute burama okay ni indirimbo
ejo bundi numuntu twarihoze tubiganira nyuma ya kamera nibintu byose nagiye ndirimbaho ahanini biri kugenda bi turaza kubigarukaho zanyabarongo ruhinja twararangije ni nyinshi barazizi rero njyewe ngiye kujyana ikiganiro na Mani gifunguye ni ikiganiro kirimo kwigisha kurusha uko twakora ibintu bisenya kirigisha cyane nta nikiza ariko cyo gusenya buri yego ni ikiganiro n'umuri kivuga ku buzima n'ugiye kuba tugira ndakeka twakinjira mu kiganiro nyirizina yego ariko nshishikariza wowe uje hano kuri YouTube channel uri mushyashya ko wakanda kuri subscribe kugira ngo tujye tubana umunsi wose oya rega buriya nakora na comment yego kuko Amani agiye kujya agaragara hano bitari kenshi cyane ko bitari na gake ajye kujya agaragara hano kuri iplatform mujye mubana musangirizanya ibitekerezo wowe uje hano kanda subscribe like ndetse na comment yes utange ibitekerezo uko uri bwumve iki kiganiro kandi umuntu uzajya wumva ikiganiro twakoze akakirangiza ntago azajya buri kintu akuramo cyane yes ndabyiteze kabisa rero ni ingingo zitari nyinshi ndibuganirizeho Amani agatanga ibitekerezo byiwe bitewe nuko abyumva kuko nicyo cyatumye mumukunda bumuzo kutari fan oya oya ariko nanone nta kuri fan nabyo ntago ari ibintu yego nyine umweru n'umweru umukara n'umukara wowe uvuga uko ubyumva ibintu kandi uko mbyumva kandi nkaguhereza na fact cyane yes yego rero Amani tujye kwangira ku ngingo zitarenze eshanu agiye gutangaho ibitekerezo n'ubundi mu bisanzwe mu sosiyete nyarwanda ku buzima n'ubujya uturi bujya kure y'ubuzima kuko n'ubundi Amani nicyo turi abantu kandi dushishikariza n'abantu urabona ko icyorezo iyo uvuze ubuzima buriya ubuzima nicyo kintu cya mbere niyo mpamvu ubona nirirwa mu bintu bigendanye no kurya aribyo niberamo korora guhinga ibyo byose ni ibintu bisayidira ubuzima ariko noneho iyo bavumbuye ko hari icyorezo cyaje akaba hari inkingo n'iki namwe mw'abantu mwe mwite ku buzima bwanyu nakuzombwa na ma usunyibutse mbere ko twinjira mu ngingo nyirizina sivuje ko twaganira abantu kuri muri bagifite impungenge z'uko wavuye muri rapu kuko ni ukuri ongera ibihamiriza abanyarwanda hanyuma si indirimbo mukanya nakweretse yitwa ngo turi kuganira ikaba ari iki none si nyine kubabwiye abantu ko ugiye kujya muri gakondo iyo ni yanyu ni gakondo ari gakondo turi kuganira yego si wa yumvaga si kondera dukomeze oya nagira ngo abantu ubanze ube informe turi kuganira imaze igihe kinini utarayisohora ubundi bite kutayisohora bigenda bigira imbogamizi zigiye zitandukanye sinange gusa hari n'igihe n'umubyeyi bamubwira igihe azibarukira ntikibi cya gihe hari n'igihe bamubwira ko azibaruka umuhungu agashiduka yibarutse umukobwa so rero icya mbere ni uko tuba tuganira kandi n'indirimbo ifite ahantu ihuriye n'ubuzima kandi n'ibiganiro bihoraho buri munsi nk'ubu ngubu turi gukora ikinge nawe turi kuganira yes rero ni icyo bishatse kuvuga mu butumwa buri muri iyo ndirimbo okay rero n'ubundi nuko iyo tekinika y'ubundi abahanzi bayigira kuko urumva wararikiye abantu ko indirimbo igomba kuza ugomba kubinforma wabwiye ko iri very soon yes n'ubundi bagumye bategereze oya ntago ari ngombwa ko bategereza cyane uyu munsi ishobora kurara isohotse uyu munsi dukoze iki kiganiro yego okay rero reka twinjire n'ubundi mu ngingo nateguye ko njye nawe twaganiraho ukazitanga ibitekerezo byawe uko ubyumva cyane ko abantu bagukundiye icyo kintu nawe urabizi ko bakigukundiye ko ufite ibitekerezo byubaka umuntu sibyo bikamukura mu buzima bundi bikabajyana mu bundi buzima kuko hari abantu bigiye mu biganiro bakoze ndanasuhuza abantu bose bari kunyereka ko bageze mu bakunze ikiganiro nakoze batangiye korora inkoko zatangiye no gutera
mba numva yego mba numva nishimye nawe uri kumva uvati nabaye umuntu umugabo kabisa wowe yongereho ibiro ati uzubura kumva uzikumva ko yindi ubuzima umuntu ari kama unahindura ubuzima benshi barambira ngo tugusura hano ukorera ubwo bworozi abandi ubuhinzi ariko ndabwira nti ahubwo mubibwire nabandi mwimwe mwarushije kubyumva mukabishyira no mubikorwa mubibwire nabandi tube benshi ahubwo nge nzabasure ndeba ahubwo ndashaka ko tuzajya gusura bamwe mu bantu harabona bonye bigicumbi kandi ndabashuhuje abantu bose bamwanyoreje n'utu video twana ubworozi bwanyu bugeze great mba numva ko hari itafari nashyize kuri ibyo bintu yes n'ubuzima uba wubakiye umuntu buciye muri social media arabona bakora ibiganiro abantu urumva bagifata nk'aha ubusasi oya babifata gutyo ubwo niko bameze nabo urumva yego abo ngabo nyine nabo babaho sibahari se eh barahari yego yero ngewe ariko umuntu habwirwa benshi akumva beneyo bivuze ngo hari uwo icyo kiganiro cyagiriye akamaro niwuza akamaro k'icyo kiganiro yarebye ni nako kumpamagara kuri 0788 419 519 akambwira ngo merci beaucoup nanakeneye inama nkeneye n'inama n'urugendo shuri nkamenya byinshi ndababwira nti mwiadapte no kuma YouTube hari abandi bantu bakora iyo mishinga njewe no kukwereka ko ibyo bintu bishoboka ushobora nawe guhita ushaka ubundi bumenyi burenze kubwo nakweretse yes ubikeneye yakandi yahamagara mani kuri iyo nimero avuze ukeneye izindi nyunganizi runaka hari zo naguha habe kuri telefone hari zo naguha habe mu duhuye uje kureba ibyari byo yego okay rero mani reka ninjire ariko se urana konsige babibonye abanyarwanda babibonye siko meze neza ubu bworozi burimo abakantu burimo akantu ubugane babugane babugane oye urubyiruko rubugane niyo batangira ku nkoko nk'eshatu cyangwa enye cyangwa eshanu cyangwa icumi nta gihe iki ni ikintu cyose kigendanye n'ikintu kijya mu nda kiba kirimo akantu kuko ubuzima ni ibiryo no kunywa nta na rimwe kuri iyi si ya rurema kuva yaremwa iyi si buri munsi abantu badakenera ikintu cyo kurya nabibwiye abantu kuva mbere inkoko barayirya igiteye bararirya ifumbira ibyifumbiye barabirya aho niho hantu haherereye iki ubutunzi bwo kuri iyi si ubundi baravuga ngo ikintu cya mbere kuri iyi si ya rurema abanyabwenge cya mbere kuri iyi si cya buri si gahubangana ni amazi niko abanyabwenge babivuga oya ni nako nawe wakabivuze nimba uri ikigori twari turi gukotinga ubwo nanjye nshyira mu banyabwenge ufite IQ iri hejuru ni ukuvuga ngo iyo myenda wambaye yameshejwe iki isabune n'amazi iyo wabyutse ugiye kunywa icyayi kiba kirimo iki amazi ukajya muri dushe ukoresha iki amazi inkweto bazihanagurisha iki amazi imodoka wajemo baba bayogesheje iki amazi none se ni gute amazi kugira ngo ibi biryo tubona bihingwe byere bikenera imvura cyangwa se bikuhirwa byuhirwa ni iki amazi so rero iyo umuntu abonye uri icucu cyangwa ikigorye agucike ese gutangiye gutuka hoya ntago warumva se umuntu ngo uyu muntu twamuciye amazi birumvikana amazi rero nicyo kintu cya mbere cya danje ariko ntago nyine izi nko kubona zitabonye amazi nanjye ntago nasinzira cyane uzi mvura burejo wundi gwa rero amareka dukomeze bara twinjije mu kiganiro nyirizina ariko utwo ni utuntu tuba tunyuzemo twatunyuzemo yego
hari aka video kawe ka trendings uvuga yuko wicuza ko warabaye cyamamare warakabonye yego ndakaze n'ubusama n'ubu ndacyabyicuza none suzi ko nabihagaritse gutama nago kuba cyamamare ari ubuzima bwiza cyane cyane iyo butinjiza icyamamare ubuzima kibamo buragihenda cyane kurusha uziko nk'ubu ngubu naringiye kukurabura nk'ipantaro cyangwa se ikabutura nagura amafaranga baguca niyo mpamvu namwe mwihishe inyuma ya kamera kuki utaje hano ngo twicarane tuganire nawe bakubona yizi ndi icyamamare kariwe cyamamare none se ko kwamamara ari byiza kuki utaze dukomeze nawe okay na ubuzima bw'ubwamamare burahenda kandi umuntu agendamo yigengesereye ni nko mu murima w'amahwa kumva ko umuntu wenda uziko bazi ko icyamamare kitagomba kugira ideni ubu nta deni ugiramo amadeni ndayafite ntunize nyine gukimva nyine nyine abantu bandi abo bantu babakunda na mani se agira ideni amani yarya kawunga n'ibishyimbo se buri nese ntuva amaraso none se si icyo kintu ndi kukubwira nyine abantu abantu badukurikirana ntago babyumva neza ukuntu icyamamare cyagira ideni babumva ko atanapfa nimba ari kukureba muri televiziyo y'iwabo mu rugo abayumva ko yinjije amafaranga iwawe ntago ariko bimeze ntiwapfa abayumva ko utapfa abayumva ko hari abantu bakunda abakobwa gusa udasanzwe ariko nizere ibyo byose ni umuntu nk'undi ariko niyo mpamvu nakubwiye ngo njye nzajya ndirimba indirimbo zizahoraho ntago nzaririmba indirimbo z'umunsi umwe amaji yahagunze ukagira ngo ni agisida ya mbere yabaye kandi za jago zirirwa zigonga ariko ni icyama uri icyamamare nyine sawa rero ubwo rero ni uko nyine niyo mpamvu nkubwira ngo ubuzima bw'ubwamamare buravunanye ariko bitewe n'ukuntu umuntu yakuze mu bundi buzima butari ubwo kwamamara n'ubuzima yari yibereyemo agerageza kubibalansa ntago bihura ntago bikunda ntibyemera amareka twinjire twinjire mu kiganiro twinjire mu kiganiro aka ni akari kanyuzemo mbarinjiye ku kiganiro nifuje ko njye nawe tugirana ubitanga ibitekerezo ku bintu natekereje ko watanga ibitekerezo byawe uko ubyumva mani nuko amana abyumva mumbabarire sibyo yes yego ese ko ukunda kuvuga ko ko nta nshuti ugira zagutwaye iki amaji nta nshuti ngira njyewe nkimara gusoma igitabo hari umuntu wanditse igitabo aravuga ngo kugira ngo umenye inshuti nyanshuti n'inshuti ziba zigufera cyangwa iki uzazereke ko ukennye kugira ngo umenye inshuti zawe kugira ngo umenye inshuti yakadasohoka kuri wowe bisaba kwigira umukene nibwo rero uzamenya ko koko ufite inshuti which means nyine iyo ufite baraza iyo udafite baragenda noneho nugira ntibanaze jya umenya ko urajonjora iyo ufite ntibaze iyo ufite ntago bayeyeyeyeyeye baraze ntago uzi se bafite ntibaze ntibikunda amabara ahari oya iyo ufite baraza urumva iyo ufite ikintu baraza ariko icyo navugaga kuri ibyo bintu ni uko iyo ubabwiye ko nta kintu ufite ba bantu wabonaga baguhamagaraga inshuro zingahe kangahe buri munsi bakamenya ko ukabereka ko ntacyo ufite
nibwo umenya ko inshuti ufite zigira ibibazo inshuti wari ufite zigira ibibazo kuko uzarwara fi ubwira abantu ngo ndashaka kwa riteme ariko bakugurira za biwe b1 g ni nyinshi amaserikeyi ariko buriya nubona umuntu warwaye akakubwira ngo nkugezeho je nigeze kurwara ndanamushimira Clapton Tibonke numwe mu bantu bangezeho bwa mbere anzaniye n'imbuto nanjye nkimara kumva ko yakoze ahantu hari restora irimo ipirawu ndi umwe mu bantu bamugezeho bwa mbere urumva mushyira n'abakiriya benshi umuntu w'indirimbo urumva Clapton Tibonke nkimara kubona ko no ufite business ndi umwe mu bantu bamuteje imbere yego yanabikubwira njyana iyo na ba Green P ba Fifi umugore wa Jay Polly nyine turagenda turi enjoyinga n'abandi bantu benshi iyo ni inshuti wamenye mu bibazo impamvu nanjye navuze nti ngomba nanjye guteza imbere ya nshuti namenye mu gihe cyanyacyo ahubwo n'abandi mu mugende mu murebe Nyamirambo afite ahantu hari pirawu ya mbere mu gihugu Clapton Tibonke salute ubundi buryo wamenyemo inshuti nyayo ubundi uyimenyera ku navuga ko raho iyo uri mu bibazo nibwo umenye inshuti ya nyayo mu bibazo naha ubundi buryo wabonamo inshuti nasama ntago ushobora kubera inshuti ufite umwarimu yakwigishije baramwishyura ntago ari ubucuti mwaba inshuti bisanzwe ariko mu bucu mu ntago aba akwigishije nk'umuntu iyo aje kukwigisha nuza yo mu rugo nabwo baramwishyura uwo ni umwarimu so inshuti uyimenyera mu bibazo noneho nshaka utubwire uburyo wamenya inshuti igihe ufite amafaranga wayimenya uti inshuti yawe zirabibona nimba zirabukwa gute gute zihita zivugana inshuti zitari za nyazo nyine kuvuga ngo nshaka ngo umuntu ufite amafaranga yamenya gute ko afite inshuti ya nyayo twavuye ku muntu utayafite uko bari ijyana umva umuntu rero inshuti wamenya ko igihe ufite amafaranga n'igihe wasaba guhura nayo ikakubwira ikibazo mbere y'uko iva aho hantu nta biganiro muragira gute hari umuntu uza akabanza akarya izo nkoko akanywazo chivazi n'ibintu byose by'amarike n'amabyeri n'amab1g ariko wamubwira ngo rero ngo isaha tugiye kuryama wenda nge na famiye akakubwira ngo ariko ngwino hari akantu nari naje kukubwira urayumva waragashida ngo urumva ngo randrodi ngo iki n'iki uwo muntu ntagarinsha ariko uzaza agakomanga yakwicara mbere y'uko bamwakira agahita akubwira ati umusa twavugana gato ni ukuri kw'imana randrodi ntago bimeze neza before yuko yicara oya niyo yakwicara ariko rikaba ariryo jambo ahera akubwira ati narinje kukureba ariko umuzabikubwira atashye icyo cyaba kimwe mu kimenyetso kigaragaza ko warateje inshuti yawe yamajije kunywa yariye yabyinnye nibwo gutuye ikibazo iyo si inshuti yawe ni ngire ngende uwo si inshuti yawe oya wapi noneho ahanini wa wundi waje agahita abikubwira mbere niyo yamuhaye amafaranga cyangwa se ibindi bintu agusabye ahita akemura icyo kibazo mbere y'ibindi bintu byose nimba ari amafaranga tuvuga yo kwishyura inzu arabanza akayishyura ishyura agahita akubwira ati narangije cya kibazo urakoze ubu rero ushaka yanavamo twakwicara oya arakubwira ati avuyemo
yavuyemo nabwo bafite ikindi kibazo ariko ni inshuti ije kugutura ikibazo cyanyacyo uwo ngo ni wakagombye kumureka uwo ntuzamureke inshuti wakaretse ni nk'izihe duhe nk'igero nk'eshanu inshuti iguhamagara ku wa gatandatu nimugoroba ku wa gatanu no ku cyumweru izo nshuti ugomba kuzikura mu buzima bwawe yes uwo ni uwa mbere uwa kabiri ni ukuvuga ngo inshuti yose muhura faranga ikakubwira ngo ndi mu nama gato uwo wa kabiri inshuti uzabwira ngo ko mfite iki kibazo nagiye mu ntara si impari uwo wa gatatu inshuti uzahamagara ngo uri mu rugo magusange ngo nari mvuye muri dushe ndagiye kane iyindi inshuti ugomba gukura mu buzima bwawe ni ya yindi uzabwira ngo izaguhamagara ngo alo ngo amakuru y'iminsi se ngo ariko se ngo naguze ibyambayeho ibyamubayeho wabimenye ute kubitanyura kuri radiyo kubitanyura nyine wa muntu kwikiza hari n'izindi nshuti ya gatandatu ni nayo ya nyuma uhamagara ngo alo ngo we alo alo ni fisi alo ngo ariko ko nta rezo ufite ngo alo ngo ni fisi ngo alo ukibaza uwo fisi kuki wamwumvishe wakoresha indi nimero ati alo fone yanjye yapfuye ni fisi ngo fisi ngo uretse mvugane n'abantu ibyo byose ariko njyewe nagiye mbarabura bro kuva kera narabyembiririmba izo nshuti ugomba kuzikura mu buzima bwawe nta kintu ukoresha eshatu zirumva ziranuka inshuti ugomba kugumana duhe izindi bimenyetso z'inshuti wagumana mu buzima bwawe eshanu hari inshuti ya mbere ishobora kuza ikakuganiriza ibibazo byayo ntigire n'ikintu igusaba ikagusaba ibitekerezo cyangwa ama idea ikagusaba nyine ikagusaba ko mfite ikibazo iki n'iki nabigenza gute iyo nshuti ntuzayitakaze umuntu ukwegera akubwira ngo nshaka ko umpa ibitekerezo by'ubuzima by'ukuntu hatera imbere oya by'ikibazo yahuye nacyo umuntu ukugisha inama ukugisha inama bitewe na situation arimo nayo kandi itari nziza ariko ataje kugusaba nyine uwo muntu uzo kubati aje kugusaba ibitekerezo yego nyine uwo muntu ntuzamutakaze ugomba kumugira imbere yawe kuko uwo muntu hari n'igihe wibwiriza kubw'umutima wawe nama cyangwa se kubw'umutima wa kimuntu yego ukaba wakwibwiriza sibyo yego fisi ni umbwira ngo wenda mfite umuntu wo mu muryango uri muri koma kandi ntago mfite ubushobozi bwo kwafodinga kandi Imana ureya muntu naramukoreye igihe kirekire urugero narakoropye narameshe nakora iki esike fisi uri kumbaza cyandi kukubaza njye guserera njye mu manza njye mu biki uri gute kubuza gute tuvuge nimba ufite ibibazo nk'ibyo nari mvuze ukaba ari uje kubimbaza yego ariko uri kunsaba inama nta mu rugo ntabwo twibashije ntago dushobora no kubona n'iki cyo kurya ntiduheruka kugemura nkora iki warangiza kumbwira icyo kintu ukambwira ati inama wenda umbwiye irahagije urakoze tugataha hari igihe twagera kuri gate njye nkibwiriza ahita nkubwira ni fi dore 300 nuyakoresha mu bitekerezo naguhaye bizakugirira akamaro hari akamaro byakugirira na famiye yawe
iyo ni inshuti utagomba guhunga. Iyo yo ntuzumva. Iyo ni ya mbere. Iya kabiri. Inshuti yagufashije mu buzima bwawe utameze neza. Mukaba mukimeranye neza. Oya, nazi bana dokumenya amahembe ama. Oya, hari ukumerana neza, hari ukumenya amahembe, hari no kumerana neza. Hari uguserera. Ukavuga uti fisi, urabizi urabizi. Subundi we nago twaserere. Ubuse ko turi ku. Nyine nuzane ntazane yacu tidafite umujinya w'umurandura nzuzi. Ya nchuti nyine yitwa inchuti nyanchuti. Yego. Yego. Rero impamvu ndi kubihuza hari inchuti ugira ikagufasha muri situation. Ubona nawe handi numubyeyi wawe nawe ubwe support ya munaniye. Umuntu akagufasha without nothing. Nta kintu muhuriyeho ari inchuti nyine mwahuriye just ku muhanda. Sibyo? Sio inchuti gushaka kuvuga akagufasha without profit. Touching we nta nyugo nimwe gutezeho. Yes. Sizi ari inshuti niziri kuvuga? Yego. Nubanga inshuti. Inshuti nyanshuti ni inshuti ishobora kugufasha ntigende yigamba runaka na aho kugira ngo rero uzamfashe. Ugende usakuzubwira abantu ngo burya ngo fisi bira yaje yambaye ibirenge ziriya nkweto yambaye. Iyo ntaga ari inshuti. Noneho babandi ufata nk'inshuti nibo baza kukubwira ibyo umwe wafataga nk'inshuti yawe yakuvuzeho. Okay, inshuti wakagize nk'inshuti yawe niyo nshuti gufasha ntibivuge. Irarucika rumira. Oh, I got you. Uvuga ngo zura umuntu ngo mbere ngo kuntu byari bimeze ngo iyatangira se wese uri Imana yutangira. So rero iyo ntago ari inshuti. Uwo ni umuntu uraho ngaho numu babyita ngo ni n'umunyamihana numu babyita ngo kira. Hari ijambo rirahari. Umwita ngo ni umunyamihana. Gute ushaka kubisobanura gute? Umuntu nyine ugufashije akajya muri ibyo bintu agasakuza akirwa avuga twirwa tubabona. Bamwita ngo ni babita ngo ukira. Ntabwo uri gusohoka ushaka kuvuga kandi wabona ndizi. Ni ushaka kuburiza ariko ngeri riri gutinda kuza. Ndi kubyumva nyine kumva ntabwo ndi ushaka kuvuga. Nawe ndi kumva ushaka. Babita rubanda. Tandukanye inshuti na rubanda. Urumva inshuti nyanshuti ni inshuti igufasha ikabigumana mu mutima. Ikanashishisha ikanabikurikirana. Iyo niyo nshuti. Yego, niyo nshuti nyacu. Okay, we wa kabiri wa gatatu. Nshuti umuntu akomeje gukipinga. Umva nshuti umuntu. Ni mama wawe uko yabameze kose. Buri iyo ufite mama wawe, ugize Imana ukaba ufite mama wawe. Kuko turi ku nshuti umuntu akomeje kugira mu buzima. Nshuti umuntu akomeje gukura mu buzima bwe twazivuyeho. Turi ku nshuti umuntu akomeje kubika. Ubundi twagakwiye guhera ku mubyeyi w'umumama. Wabicuritse? Oya, nuko numva uri kubizana muri showbiz ariko. Okay, turakomeza n'ubundi. Ufite inshuti nk'izo ngizo. Ko turi gushyira General Amani wimva wibeshye. Navuze ko turi gushyira. General se abantu nago babyarwa n'abamama. Ariko ibite byawe. Dukomeze, nago ndakaye. Okay, umumama. Mama we ni ibisanzwe. None se kuri inshuti nziza ni kugeraho mu bibazo ikagufasha mu bitekerezo. Inshuti nziza twarekeraho ngo kubikira ibanga ni ziriye. Yego. Okay, noneho iyi ni topic ya mbere inavuze ko amana agomba gutanga ibitekerezo kandi ndakeka ko uyigize clear. Sibyama? Yego. Aho ntabwo bafite ibintu bakigiramo hano cyangwa hari akandi message wabagenera? Oya, habwirwa benshi akumva beneyo. Nange ubu ngubu abantu bumva ibyo mvuga bakabikunda bagakura misomo. Inshuti. Iyo ni ndi inshuti yanyu. Abashaka kujya kuvuga ngo uriya yigize ibiki n'ibiki namwe muri rubanda. Kuri iyi ishu yo kugira inshuti uyitanzeho nabo bagira icyo bakuramo. Yego. Kandi akigeza kutanzeho ibitekerezo byiza nawe usuzume mu nshuti ufite. Sibyo? Inshuti ufite koko ni za nyazo.
ugende ku ibintu amana avuze nsigaye ego nawe ahantu uri ibintu amana avuze eske landlord yaragushakishije witabaza umuvandimwe aragusayidira eske uwo muntu ntago yagiye gutanga utugambo ku mugabo wawe cyangwa uwo mugabo ntiyagiye gutanga utugambo ku mugore wawe ese kuko ni inshuti yawe se ntago baguhimbira utuntu ntago bagiye kubibwira mu muryango wawe abo bana ufata nk'inshuti ntago wakoteguye anniversaire bagakuraho phone so nuko rero ubuzima bumeze ariko umuntu yagakwiye kuyungurura akamenya inshuti n'umuntu utari inshuti kandi biranoroshye buriya nuganiriza umukobwa ofisi ukamutera imitoma ugasaragurika n'urugero yake ataza ko aromba yake nange naribe ukabona aracecetse mana nta kintu ari gusobanura ofisi ndagukunda okay ngo n'ukuri nyikubona aha sawa ngo serive ngo harimo zingarungo nange ndagukunda kandi yagukundanye na mucoma nimburimbabura urimbabura se dukomeze okay amani rero reka tudutije kubijya guhura nibigendanye na mani cyangwa na maji no muri showbiz uvuga kuki ko kubavuga ko showbiz yubakiye kuri Elima zimwe ntago bishoboka ntago showbiz showbiz ntago ishobora kubakirwa kuri Elima zimwe ndagira ngo twije kubijyanye n'uwe na showbiz kuko uri umuhanzi abandi uri cyamamare ego ubivuga hiki abantu ari ukuntu bavuga ngo abantu bafite akaguruka akaguruka rekare akaguruka karekare oya akaboko nagakora mu mufuka hari abantu bishyira imbere nk'akaguru kambaye ubusa cyo ni kimwe ariko ikintu nababwira nuko igiti kimwe ntago cyakora ishyamba n'insi nimwe ntiyakora urutoki ikikurikiye kuri ibyo ikitabuze mu rutoki n'amakoma yemen ntago showbiz ishobora kubakira ku bantu bamwe never ever ever and ever gutese kandi ariko bivugwa ibimara ibintu abantu se ntibavuga none se ubunge ndi guca amarenga ntange rega ndi kuvuga amabare n'ibimenyetso ko bigaragaza ama niyo mpamvu abantu bivuga gutyo imibare n'ibimenyetso bihe ngo ko tubikotinga nta urabibona abo bose ibitaramo bikorwa n'abantu bamwe right sibyo ikiboneza mvugo nange nzajya nkibanka umuntu umwe nimba abandi baranze kuvuga sibyo nta gushoboka kumwe shobi man ibi biboro twabitangiye kera men advertisement zikorwa n'abantu bamwe niyo mpamvu rero abantu bavuga ko Elima ya showbiz nyarwanda yubakiye ku bantu bamwe ntago aribyo ntago ariko bimeze none se ubu abantu bose ni B1G yamamazwa n'umuntu umwe ntago ubonamo Skaito ntago ubonamo buri kantu na buri nguni na ba Jack na ba Benovie na bande si aba influencer bo muri showbiz yego nabandi bari kwamamaza izo byeri zabo nyine nabo bazamamaza ariko ntago wenda strategy zo kwamamaza zimeze kimwe cyangwa ubundi reka nkubwiye yego twagakwiye kumenya ikintu kitwa karite na quantité icyo ni tukimenya kiraza kudufasha yego tukomeze so rero ntago byashoboka ko showbiz yakubakira ku bantu bamwe no even nabafana bari muri showbiz ababyinnyi bari muri showbiz ese abantu bamwe bahe igwako biragaragara kama birimo biragaragazwa nagira ngo ibyo bigera aho mwana bigashira subwo ngubwo wakora ibintu birenze indirimbo wenda urugero yitwa ngo turi kumwe cyangwa ni turi kumwe
wakora indirimbo irenze ivuga ngo igipende cyangwa wakora ivuga ngo tukabyine cyangwa karenga ngo ngo arashara arashara ibyo byose ni season yabyo nkuko havuyeho covid haje ikindi cyorezo cyitwa nguki Marburg havuyeho sida haze ebola rero nibi bintu tubamo byose havuyeho imodoka za automatic as hybrid nazagira umuntu kubeshya me urabihuza gute n'ikibazo n'ingobaje ndabihuza ni nko muri showbiz urabihuza nyine gute twakuze dufana abamwe mu bahanzi bamwe mu bafana bacu nabo bahita babahanzi naba ngaba bazava babandi bahanzi nuko bimeze nukuvuga ngo i elemani yoboye hazaza n'indi n'indi season generation yindi gomba kuza ku izina ry'Imana ishobora byose makanyagase ari arahari turamwubaha n'umuregent ariko nyine urumva nawe akubyereka ruvuze koko niko season ndakubaza gatete Jimmy umupetejo bundi watsinze igitego cy'amavubi ninde umupeti watsinze igitego cya kabiri cyangwa ni cyambe singe ndeba match si turi kuvuga ngo amavubi ngo ashobora kujya muri niba ari kane sibyo abanyamakuru bari hehe nokuvuga haje bari Sudi azaba ba Mike Karangwa azaba bose bagiye baza hazaba uyu waririmbye ngo inyoni idunze ni igice nyeni yari dunze iri mu giti eh ungo yitwa nago muze nago ntizi narye ngiye urumva rero ibintu bigenda bihinduka no kuvuga ngo iyi season iriho iriho nyine ubu n'ubu ngubu gukora ahubwo n'ubu utazabyaza umusaruro iki giharimo ushatse kuvuga iki ariko se ko abantu bakuru bahora badusobanurira nyakubaho ni watubwiye ngo nyakubaho perezida wa Repubulika ngo igihe cyanyu cyo gukora rubyiruko niki sibyo yewe ndagira ngo mani ikintu cyo gukora kuri generasi hari niki no kubyaza umusaruro ibyo bagezeho ese koko nyine wowe cyo ntacyo ubonamo iki iki cyuho wowe ntacyo ubonamo iki cyuko nyine ibintu byikubiye abantu bamwe wowe ntacyo ubonamo ndi kukubwira ko bazavamo mu gihe barimo bakomerezaho ariko ntago bazagumamo ah okay niyo mpamvu wigiriye mu nkoko yes ariko njewe nakoze ibyo ngomba gukora warabirebye rabati nundi oya njewe shana bapiyoye kuva kera ndabizi iyerema ntago yabera gusize akarimo uvigiriye insiga hehe nyine kabera gusize akarimo mvu nyine wafashe indi decision njewe namye norora inkoko since day one yes namenye norora inkwavu namenye mpinga amashu namenye nkora amafirigo namenye ndi umu driver namenye ibyo byose mbikora so rero nta kintu gishyashya ubwona mbonye kiraka reka tubyore urumva yego nta kintu gishyashya cyambaho ngo numve ko ari ikintu cyadanje kuko impamvu ndi kubihuza oyereka ngira inama baniga mane cyangwa se iyi generation yego hari abantu bayikwamiyemo yego sindi umujyanama w'abantu ariko uwumva rumva nyine igihe cyari ni iki ngiki bakibyaza umusaruro yeah nicyo wakavuze yego kuri nago ngewe nyeneye ko indirimbo zanjye zongera ku boostinga nka kwa kundi cyane kuta kibikunda kuba cyamamara nta nubwo mbikunda njewe nanyuzemo ni nko kunyura munsi y'ikiraro cya Kicukiro gutyo ariko ubagwa ya mayigira kujya kuba cyama nago ubagwa ya mayigira ngo subize inyuma nago akifuza kuba cyamamara nyine in case ugize amahirwe nkifite mindset nk'iyi ngi mfite ubu none turi kuvugana yego nago yitamo kujya kuba cyamamara nakiba ariko nago naba kiba nkuko nari inkiri nago byakunda ubwo rero sinakiba nago wabicyamamara nubundi ndicyo mana uri kunshanga ndanguhitishije nyine ntago nkiri bagwa yamega wongere guhitamo nago nabyemera
kubicyamamare nkuko byari bimeze soma kunumva wakutse wabaye iki ngiye ariko ntakibazo hari ikibazo ufite hari ikibazo wambonanye nyine ko wakutse nari nkwikiye se nabariye nabo nuko bo batazashobora kujya bavuga ngo bagusobanurire reka nkubwire ikintu cyadanje amafaranga akemura ibibazo sibyo sakemura ibibazo se rero amabaretse kugira ukatsa wowe mbira mbaza wihuse nyo amaji umaze imisi uvuga ko wigiriye mu nkoko now ntago ndi mu nkoko sindi gisindi nagasenda baboyi abo bo babanze banasubiza iyo merwe yabo nabo mwisaho ntago uragasenda baboyi nta nubwo ndi no senja mu nkoko gute ntugiye kujya kosora imvugo uko wagiye mu babasi wagiye muri business inkoko basi ahubwo iyo uvuga wagiye muri business ariko iyo bashatse gupfobya iyo business babinyuza muri iyo mvugo mu nkoko nagiye mu nkoko akama ndamatotoro njyewe aba bantu nyine babaho sibyo abandi bati ni depression yo kujya mu kazi ni depression nyabacyo baravuze ngo njye depression narabivuze narababonye umwana bajya bikoreshwa ubuntu bw'ubu live cyangwa bw'ubu live ubuntu bw'ubu space bavuga amaji yabaye iciro ry'imigani ku rwego runganiye ariko si buko twanze kuvuga umurashaka mara kwishi uranga ntago bikunda ntibyemere rero amani umaje kugira experience yego kuri ibi bintu byo by'inkoko ari inkoko ntago nari nayigira ijana ku ijana yego buriya rega kwiga no kwigana kandi ikindi kwiga ni ibintu bihoraho kandi no kwigisha no guhozaho njyewe rero mba nibereye muri ibi bintu ubusaba abantu ko nabigishije bakaba bari kunyereka ku ma YouTube ibintu bamajije kugeraho bakamama maring bakanyereka mama ibintu bamajije kugeraho barabikuye ku magambo navuze cyangwa se ukuntu nabigishije binyujije ku mbuga nkoranyambaga rero iyo ni experience ndimo ndavuga nyine wagize Express majiye kujya rero ntago birangira ndi kugira ejo hasoka ubundi bwoko izindi nuza ubundi bwoko bw'izindi nkoko ni rase zindi ziza okay Express bashu majiye kugira ariko irahagije right sibyo ikintu nabonye mu nkoko ntuzorora inkoko udafite ibiryo byo kuzigaburira n'amazi nta kindi nakubwira nicyo cyonyine uziko inkoko iyo zibiryo bishize utanasinzira ziragusakuriza jewe zikora iki ziba zimeze nk'amacano amacano gute gutaba ziba zimeze nk'iziri gushaka ibiganiro dukomeze yego rero ndagira ngo uduhurize ibi bintu ko ari bibiri inkoko y'inzungu ni inkoko y'inyarwanda jewe ariko narabisobanuye man ni ukuvuga ngo ibi bintu byose turimo mumenye ko hari ikintu cyitwa karite na kantite ndiraje kusobanura nyine ndi ko uri kwihuta ni ukuvuga ngo inkoko y'inyarwanda ku isoko ihenze kurusha inzungu kandi ikizungu nicyo kinini ibyo ntabyo uzi kuri kwiruka ndagira ngo ibi bintu ubiduhurize nicyo zaremeje kubaza nyine cya showbiz okay reka mbihuze neza yego turaza kubihuza n'amaviews shaka kugira views miliyoni indirimbo yawe tukayibyina umunsi umwe cyangwa ibiri ariko ukajya kumva indirimbo ya kera n'ubu ngubu ngo kandi dore umwakurashize kandi uwundi uratashye urarira ku isi wahage nyabarongo ibitenge ni ukuvuga ngo hari ikintu cyitwa karite na kantite kantite yego rero hari ibintu njya mbona hano nkabona ni tureke n'iby'inkoko by'inkoko zo muri busheri n'igi yego iryiri nyarwanda
niri pondezi ntago bigura kimwe ariko riri ryiri pondezi hari imbaraga zakoreshejwe kugira ngo ribe rinini zibaze n'ibiryo byinshi ni imiti n'imiti bazitera inshi ariko inyarwanda irabyuka ikagenda yitorera utuntu akajeri yabona akantu ni ukuvuga ngo n'uburyohe icyanga ntagari kimwe n'umuziki nuko rero bimeze se ntabwo wari wumva indirimbo kumva nimbi vugisha ukuri wazikunda nyine fresh nta ndirimbo nziza se wari wumva suruhinja sinyiyumva nyabara gusa sinyiyumva nonese twararangije ibi bintu nyine ngewe nkuri kuko twara uvuze akantu ka twararangije kari akantu gatangiza kari agasubije gatangiraho buri muntu wese ahura nako nonene gutu umuntu akubaza experience y'ibintu utarageraho yego guti ariko nyine ndi kugusobanura ibyo bintu nyine amanyiso y'iki kintu gutu nakubaza experience y'ikintu utarageraho ngo nyine ngo ndagwaka se kuvuga experience gute nibwo ukibona perime eh nta nubwo ugeze utwara imodoka uretse mu kizamini ugiye gusaba experience agusaba experience ntabwo rero hari indirimbo nyine zitasaza icyo kintu hari abahanzi b'inshuti zanjye nzi bafite indirimbo kuva ku bwa kera zagiye zikorwa ariko izo bari gukora ubu zigasaza mbere yazazindi ku buryo ajya kuri stage bakayimusaba kandi akumva kuyiririmba ibyo ni byo byari uri gusobanura bya quantité na qualité ubu rero hagezweho quantité ubu ngubu niyigezeho niyigezweho muri generation ni ukuvuga ngo music y'iki gihe ntago ari bose uyishyize muri firigo ukayigereranya wenda n'inkoko haba harimo inyarwanda n'impondezi nubwo abantu benshi baze bagura pondezi ubu pondezi niyo igurwa cyane kurusha inyarwanda ariko umunyabwenge kuko inyarwanda rigora riragora kugira ngo inyarwanda ikure izatere ariko noneho yego ibyo ndi kubyumva ariko umunyabwenge uzi ibintu byo guteka nta nubwo yirirwa disikita ngo kuki reka tujye mu nkoko n'ubundi niho mwanshyize si ko uvuze yebo arakubwira ngo ufitemo inyarwanda ntabwo wumva umuntu ukubwira ngo ufitemo inyarwanda kuyigura cyangwa kugura igihe inkoko kuyigura no ku isoko muri firigo ntabwo zigura kimwe ntose nimba imwe igura bine indi bitandatu kandi imwe iyirusha uburemere n'ubunini ntasubwo ibyo ndabikubwira mani ndi mu nkoko ndabizi ntago ndi mu nkoko ndi kumwe nazo ndabizi narindashe imbogo nshobora gukora indirimbo none ahangaha nkahita ngura views miliyoni subizi yego ku boosting none se ubwo abo bantu baba ari abanjye ishwi batakuzi ubwo rero ni bya bindi nakubwira ntabwo uzi ko metero ubundi twabonye z'abajapani n'abashinwa n'abantu b'abakomani n'abakongomani niyo ngo biba ni nko kwibeshya ko ufite abantu uri kwemeza abantu bari aha twebwe tugira views zacu bro uzareba abarapeye hafi ya bose ariko hari abantu byakishije b'abakire bafite amafaranga erega nta muntu udafite amafaranga ngize ndayafite hanyuma se ubwo uri iyo b1 ufite wayitoye njye naje gutanga ubusada kwa mani ubwo rero nyine amafaranga ngira amafaranga ubu uyafite wenda ni make uyafite ariko ntabwo ari menshi ako nyamara ntabwo twese twanganya amafaranga mani cyane ikintu nzababwira ni kimwe umwuka turawuhuje ubwiherero ni uko n'umubare w'amafaranga niho dutandukanye niho nakubwiraga ko amafaranga cyagiye kare nakubwira ngo amafaranga akemura
yagace tatigarukaho ndaje gutuvuga uko tubishyihariye ngaho komeza rero okay gira gukora ndabona zaje yego gakatye ku yiningingo amaji ibintu bimwe biragenda sibyo bijya mu ngiro wagiye uririmba since day one kuva wajya muri mu muziki ndatanga urugero reba nyabarongo nyabarongo se iyi mo message nini sibyo abarokore message nini abarokore nayiririmbye ryare cyera cyane nkabarabura nti abarokore biyorobeka kumana nibagushuka muri iyi minsi sagazi hari niza bashya siza barokore cyane uruhinje kaze neza ku isi y'abagome ku isi y'abagambanye ku isi y'abajyambazi ku isi y'abaruzi mu ndiri y'abambuzi abantu nago bari kuvuga ibintu muri showbiz yego aho ni abana bayi muhanuzi ama nago ndi umuhanuzi uzambabarije aho kugira ngo njyewe mbyigane nzabyuka nesama kuki abantu ibintu wagiye uvuga bari kubihuza nuko waburi umuhanuzi cyangwa nago basubiza amerwe bo babirebe hari n'ibindi bigiye kuza ku byo waririmbye n'ubundi urabihuza n'iki urabihuza gute ibyo bintu cyane mi ye message nini nyine njyewe ndirimbe mane nakubwiye ngo ndirimba messages igifu uyu munsi nta bantu bakubwiye ngo bakandira kanyenyeri ngo bakore igifu naririmbye iyo bita urupfu tubwira ati urupfu ruzatuvizita twese naririmbye iyo zo bita ibitenge mbabwira ukuntu hazabaho ibintu by'amadivorusi uri kubibona aho mukibona ni mu gifate uri kubibona urumva njyewe abasore twarakennye ngo turatanga keya umuntu ari kugura fone nk'aho yaguze ikibanza ngo ayiguriye umukopine we ngo muri birthday simbabujije iby'umuswa bizaribwe urumva ibyo byose imbye mu gihe kitaragera pe ntago navuga ko nabyari biriho kabisa ntabyari biriho ntabyari biriho pe na muri showbiz nta bugome bwari buhari ariko none ubu umwana barariza ati kaze neza ku isi y'abagome none nibwo biritanye y'abajyambazi so rero njyewe indirimbo zanjye anytime naba ndiho naba ntakiriho zizagumya zihari zazumva always kabisa niko bimeze ubuzima bwanjye buri mu mazi abira nk'igi ubwo urabihuza n'iki buri mu mazi abira nk'igi wabisobanura gute none se nibonye umuntu twari tuzi wihaye asengera abantu ugahita ubona baravuze ngo ajye mu maboko ataraye ubwo ubuzima bwe buba buri mu mazi ameze nk'igi ubwambuzi mu bantu iyo twirirwa twumva abantu ku maradiyo ngo yacomo ibicukoje bya radiyo byose arabitwara so ubwo rero ibyo byose nagiye kwambukanya abarongo kwambuka kugera na majari ntayambutse oya iyo ndirimbo ahantu nayikundiye ni cya gihe muri kovide ntabwo wabonye ukuntu abantu bambuka n'amaguru mani yazinze ipantaro bro nanjye nagiye mu rugo n'amaguru nanjye nagiyeyo n'amaguru pe rero ibyo ni ibintu nagiye mbabwiraho gatoya kandi koko ukigera ku isi uje mu bibazo uruhinja kazene urarira ngwino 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 so rero icyo navuga ni uko indirimbo zanjye njyewe niyo mpamvu ubona ameze nk'uwapoze njyewe njye sentimedi ngabo medali ipanze akazi ariko medi ibintu avuga nibyo nawe yagiye aririmba kuva kera ngirira ubuntu mwami ngira ngo icyo gihe we wari utaranaga wari uhari ngaho dukomeze nimba uri mukuru yego rero ikintu tugiye gusorezaho ni icyo ko bavuga ko bande abantu yego
nuburi kora ke turaba nanje ngiye kuvuga ko rero umuntu eh ngadu tujye ko bavuga kamafaranga kemura ibintu akabarema ari yarema ratera ibibazo ku eh amafaranga kemura ibintu by'ibibazo ariko amafaranga nayo ni ikibazo nayo bwatera ibibazo kandi atera nibibazo yego nicyo nababwira kusase none se ntaguza abashoramari bazanya amafaranga muri showbiz tuzi ko ikibazo kigiye gukemuka ahubwo bikaba ahubwo bagateza ikibazo cy'ayo mafaranga ndagira ngo ibintu tubivuge biri global global ni biki binini ebye binini sibyo urabizi wandira gute iki kintu kwa mafaranga ari yakemura ibibazo kandi akaba yatera ibibazo ahubwo binini amafaranga nubwo arengana gute se umuntu nicyo kibazo ara satani rwa mama uretse gato amantu za satani amaziranu kise ya satani oya amafaranga akemura ibibazo gute se kandi umva ari yabite nse nago uri kuza aya mavirusi akorwa niki za amafaranga yakora none se sibyo ndashaka kukubwira amafaranga akemura ibibazo izo antivirus se harije babyita ibiki inkingo zikorwa niki antivirus ni nurukingo anti apana virus anti antivirus ni nurukingo kugukingira inkingo rwati ni rwa gutera amafaranga se abikora nayo yego ariko babikoze nabo bashakaga amafaranga n'uzita antivirus bana spendinze amafaranga ateje ikibazo natwe rero kugira ngo kidukemukire banyarwanda wa mugani reka tujye tunatanga n'ubutumwa tugerageze tujye twikingiza urumva buretse erega buriya iyo bari kudukinyira ni igihugu kiba cyatanze amafaranga sa amafaranga ze si ikibazo se ariko kirakemurwa n'amafaranga cyatejwe n'iki n'amafaranga amafaranga akemura ikibazo cyandi mafaranga dukuye kwigiramo ikimwe ibyo bintu niba icyagakemura ikibazo cyo cyateye n'ikibazo kuncanze mwana buretse nyiraba gabwira ikibazo cyatejwe n'amafaranga gikemuwe n'amafaranga dukuye kwigiramo iki nuko njyamo hagati netre dukabarema enetre gute kandi nakura bavuga ngo egare nukuba hagati nk'ururimi byakahwanye n'iki sasa uvuze ko byakabanye kuba egare byakahwanye n'iki nugufata amafaranga nk'amaziranoki urumva ya shitani tubigumane gutyo cyangwa ari conclusion wabitangaho ugira gutyo ture oya gumisha aho ngaho rero ukuntu bimeze do niko twagafashe ni ukuvuga ngo ni gutya isi imeze tugomba kubaho ariyo bita muvoma do va et vient arere tu mu gifaransa kugenda ubu se si waje none ngiye no kunasubirayo none se uno se urahita uguma oya nuko rero n'amafaranga ameze ariko amafaranga sibwo buzima ahubwo ikintu nabwira abantu bajye basenga Imana rurema nusi nyine ndikwibaza iki abantu bajye amafaranga niyatera ibibazo amafaranga niyakemura ibibazo ngaho mbwira mbere y'amafaranga tiyo dusenga rero ni Imana Imana kuko na mbere y'ayo amafaranga habanje Imana habanje Imana Yaje ndumva kawe kwa kwigiramo. Eh tugomba kumenya ko hejuru y'ibi byose hari Imana kandi Imana iturebera Imana yanditse amategeko ngenderwa. Mbere yuko ireme ikiremwa muntu. Schedule y'Imana turayizi. Uzakora icyaha inyuma y'ayo mategeko ubwo nibihana arabiteganyijwe ubwo arabizi uwo muntu ukoresheje amafaranga mu bibi nta nubwo Imana yigeze yandika amafaranga umuntu ukora ibitandukanye ni n'amategeko y'Imana ukora icumi muri Korani marayemera umbonyemo
munyizi njewe nemera ko umwisilamu ze njewe nemera ko ikibi cyagakwiye gukumirwa ikiza kigashyirwa imbere nturi umwisilamu ngende umwisilamu kumanje kubitekereza ama nusi nge mvuga natekereje arategekwe arategekwe imana murayemera muri korowani Kwari cumi jewe ndayemera ntago rega ngende umuvugizi w'abayisilamu ngende ayemera n'uze kuvuga ngo ntuzice ntuza ntugasambane ntukifuze umugore wundi ibyo ngibyo se urumva n'uze nabuzwa n'icyo kubyemera uretse no mu madini no mu buzima busanzwe ngiyewe ngenzi ko nyine mu amahame y'amadini abari hamenyere igidini ibyo bintu byawe byo kumvanga mu madini wapi ama reka twisoreze ariko ndagira ngo utange isomo yego ku muntu wadutukuri iki kigali itangiye paka gisoje akwiye kwigiramo iri somo muri iki kiganiro sibyo akwiye gukuramo iri somo so ikintu namubwira nuko wa mugani wa melody yigeze kuvuga kundi musesenguza aravuga ngo ni kumurya bufi iyo harimo ikintu cyagufasha gikuremo wenda ari nicyo wowe wagezeho cyagufasha mu byo wumvisha waha attention ukaba wakongera gukora ibirenze ku byo uri gukora cyangwa se ibitekerereze yawe so rero tuzaje tuza tubaganirize ariko nababwira ngo aho kugira ngo ubyigane uzabyuke nicyo kintu bakabye kuba niyo siroga aho kugira ngo ubyigane uzabyuke yego ubyiganira he aho guhangana n'abantu cyangwa se guhangana n'ibintu byinshi uzabyihorera ugende utekereze wanakora ibindi nabo bakaza kubyigana kandi bigakunda ndo kintu umuntu udukurikije gitangiye paka gisoje yakagombye kwigira aho kugira ngo ubyigane wenda kuburira ubumwe n'abantu uzanabyuka ugende wicarire nk'ano ku irembo eh wenda cyo ni kubyumva ndo kintu udukurikije yakagombye kwigiramo hano yego okay kumva ibintu bizima cyangwa se kumva ibintu bitari bizima byinshi bagushyira mu mutwe wabireka ukumva ikizima nicyo kintu bishatse kuvuga we arebe icyamugirira inyungu mu kiganiro ari cyakura no sawa kubyigana ntiwabyo ibyo ni bisanzwe ari kuri nge ibintu by'amapranka ngo ibiki nibiki ugiye kumacano ngo uri kureba ngo umuntu ngo yarapfuye arazuka men nawe aho ngaho uri kubyigana wahabyutse ukaza hano kuri Yes, amani ngushimiye sinawe ngiye kure kuri cimire buri munsi adukurikije ikigano yitangiye paka gisoje kandi wowe tunamamaza dusoze twamamaza inzoga igezweho mu Rwanda ni B1 Gin cyo kunywa kiza kidatera hangova tera kanyabugabo urumva none bazaka kandi bazaka gatabo tera kanyabugabo seko kimu byanga yitera kanyabugabo eh noneho ikindi ushaka gukoresha frigo cyangwa se kumenya inama z'uburyo wakoramo frigo ukeneye inamagi ukeneye amagi ukeneye inkoko rero umuntu ashobora no kugutera inkunga ku giti cye we nta n'ikintu ashaka akagutera support akagutama support bakunda kuvuga ngo kiriya cyana hari abantu baba barakoze kera mani badukunda badukurikirana agahita gusapotinga ati amani wari ufite imishwi ingahe 300 ngushyiremo indi 600 ibyo ngibyo ntabwo waba uriya yagwindi senkane niyo yampimwe niyo yaguhibwe gute nimero zanjye ni 078 800 519 yego ushaka umukameramani mwiza umukamezi wakamejeje cyane 0 7 20 12 5 5 ukabona ishusho ry'uruherere muri nyiri ngiri twa bonase si bari kuri bone ndi kubona ukuntu amakwe
Tugutamo. Anniversaire. Ugutamo. Bride shower. Utugutamo. Baby shower. Amani ngushimiye se ndangiye kure kuri. Mwakoze cyane kandi. Ushimiye ku mwanya wawe. Nshimire no ku muntu wadukurikiye akarataga igitekerezo muri commentaire ndagushimiye mbikwe ku mutima kandi. Ntabwo tuzagutera irungu kandi kuri sabone hano ujye uhahora. Ndabatubwiye ibitekerezo kandi byiza wakoze cyane amani. Mwakoze cyane.